Ikaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe na Natasha Kiza niba ari bwa mbere uje kuri channel bagezaho ibiganiro byubaka urukundo aho kugira ngo urusenyuke ntugende rero utabaye umwe mu bantu badukurikirana kugira ngo uje ubasha kubona inama mbagezaho uyu munsi rero basore ndagira ngo mbahe ikintu kidasanzwe ndashaka kugira ngo uvumbure ibimenyetso udashobora kuba utekereza iyo umukobwa yagukunze ntago byoro na gatoya kumenya yuko umukobwa agukunda ariko hari ikintu akora hari ibimenyetso akoherereza wowe musore ugahita umenya uti ya ndashaka kugira rero ngo uhereze ibyo bimenyetso byose bishobora kuba biranga umukobwa ushobora kuba uri kugukunda ariko bikamunanira kubivuga ese iyo ubonye ibintu nk'ibi ngibi wowe musore uwifata gute alright ndaza kuguha inama uburyo ugomba kwifata iyi video irangiye reka rero mpere ku kintu cya mbere ikintu cya mbere hano uzasanga ijwi rye rihinduka sibyo sinzi uko nabivuga ijwi rye rirahinduka mu by'ukuri kuko aba yiyumvamo urukundo so uzumva ijwi rye risa nkaho ryoroshye cyane iyo umuvugishije cyangwa se yakurabutswe hari abantu yaganiraga nabo ariko wamubaza ikintu cyangwa se wamuganiriza urabibona yuko ijwi rye rise rihinduka ku kanya so, uzabimenya rero yuko yakwishimiye nupeyinga attention cyane uburyo akinisha ijwi rye mu gihe arimo aravuga sibyo iyi video y'uyu munsi mu by'ukuri iri kuntera morale cyane you know kuko ndi umwe mu bantu nshobora kuba nanjye nagaragaza ibyo bimenyetso so urumva ko ari ibintu bisanzwe cyane kuri buri mukobwa wese so yagukunze ijwi mu by'ukuri araribebeza sinzi uko nabivuga arishyira hasi cyane ya okay reka ngiye ku kintu icya kabiri uzasanga uyu mukobwa mu by'ukuri akora mu misatsi ye cyane iki ni ikindi kimenyetso kikwereka yuko yakwishimiye kandi yifuza yuko ubibona uzasanga yikora mu misatsi cyane you know ngiye mfite mugufiya sinzi naho nakora kano kanya ariko niyo yaba afite mugufiya uzasanga awukaraga cyangwa se yashakisha uburyo you know yawutunganya ariko iyo sinye ni kwereka yuko yakwishimiye cyane kandi hari ikintu ashaka kugira ngo umenye ya umukobwa yakoze mu misatsi mu by'ukuri uzamenye yuko ari sinya ari kukohereza kugira ngo ubashe gusobanukirwa n'iki ushobora gukora kuko ibimenyetso ari kubikwereka kimwe ku kindi ikindi kizaranga uyu mukobwa uzasanga mu by'ukuri akunda guseka cyane cyangwa se kuvuga cyane iyo azi yuko uri around aho ngaho iki ni ikimenyetso cyiza cyane kikwereka yuko mu by'ukuri utandukanye n'abandi bantu ashobora kuba aganira you know ijwi risanzwe cyangwa se you know aseka ibintu biri normal ariko iyo akubonye usanga inseko ye mu by'ukuri ihindutse cyangwa se ashaka kugira ngo avuge cyane kuko akeneye kugira ngo wowe musore ubibone icyo ni ikindi kimenyetso cyiza cyane ahandi rero uzamuvumburira yuko ari kukwiyumvamo cyane niba mufite abantu muhuriyeho b'inshuti cyangwa se muri ku ishuri muri ku kazi yino abantu b'inshuti ze surtout abakobwa niba bazi neza yuko uwo muntu mu by'ukuri agufitiye crush niba bona yuko uje cyangwa se ubegereye uje cyangwa se wegereye iyo group uzabona batangiye guserereza uwo mukobwa icyo ni ikimenyetso cyiza cyane kikwereka yuko hari ikintu ashobora kuba yababwiye muri makeya akaba ariyo mpamvu batangiye kumuserereza bati nguri yaraje urabyifatamo gute ya ukabona mbese basa nkaho bari kumushotora nyamukobwa ukabona atangiye kugira isoni cyangwa se atangiye kwirebesha hirya no hino you know akabura ibyo afata n'ibyo areka kuko azi neza yuko mu by'ukuri arimo arakwishimira ariko ibimenyetso arimo arabihisha kugira ngo utaza kumuvumbura mbabwira ikintu kimwe buriya
murabona ingingo zacu cyangwa se uko duteye inyuma niyo tutavuga burya hari ibintu byinshi byigaragaza ibintu ubushakashatsi bwerekana yuko 80% y'ibikorwa dushobora kuba twakora tutavuze muri makeya bishobora guhita bikwereka icyo umuntu mu by'ukuri ashaka kugira ngo akubwire sibyo ikindi kizakwereka yuko uyu mukobwa yakwishimiye nuko uzumva akubaza ati ko maze iminsi ntakubona byagenze gute ni igihe cyinshi urugero ahangaha twafata ni igihe niba muhurira nko muri gym cyangwa se muhurira ku rusengero cyangwa hehe uyu muntu muri make aba ameze nk'umutasi abareba hirya no hino ese uyu munsi yaje ese uyu munsi yicaye ahagana hehe ese bimeze gute so iyo ubonye muhuye nubwo atari yabikubwira ukabona arakubwira ati waw ati iminsi myinshi ntakubona wari umeze gute you know ibintu bimeze bite ko utabonekaga iryo ni ijambo bazakoresha cyane rikwereka yuko mu by'ukuri bagutekerezaho ijoro n'amanywa ntabwo basinzira ntabwo aribo barota you know azindutse akajya hahantu kugira ngo yongere akubone icyo rero ni ikimenyetso ya simusiga kikwereka yuko uyu mukobwa akwishimira cyane ikindi kintu ahangaha uzasanga uyu mukobwa niba kwegereye cyangwa se akuvugishije akabona iyo chance uzasanga afite ikintu cy'ubwoba sibyo uzasanga mu maso he mu by'ukuri hahindutse cyangwa se ya ukabona arimo titira cyangwa se you know ikintu cy'ubwoba kizamuranga cyane kuko hari ibintu byinshi ahishe mu mutima kandi yifuza kugira ngo mu by'ukuri uvungure cyangwa se umenye kugira ngo umuruhure so ikintu cy'ubwoba nukimubonaho mu by'ukuri uzamenye yuko umukobwa urukundo rurimo ruramutwika mu mutima we ikintu ahangaha gikurikiyeho ikintu gikurikiyeho ahangaha kimeze gutya kirasekeje cyane cyane ariko ndashaka kugira ngo mukitondere mukirebe neza kuko buri mukobwa wese aho ava akagera iki kimenyetso arayikora cyane uzarebe iyo umukobwa yagukunze sibyo ahindura ingendo ye mu by'ukuri irahinduka cyane ugasanga arimo aragenda nka za nyambo cyangwa se arimo aragenda you know sinzi ikintu nabigereranya nacyo aragenda ubona yuko ari gukubita hirya no hino kugira ngo ubibone kugira ngo ubone yuko iyo demarche ye cyangwa se iyo ngendo ye mu by'ukuri hari icyo ishaka kugira ngo ikubwire iki ni ikindi kimenyetso cyiza nubona ingendo ye ihindutse ugereranyije n'uburyo ashobora kuba ari kujyana n'inshuti ze cyangwa se ari tembera mu buryo busanzwe ya icyo ni ikintu cyiza cyane ugomba kwitegereza ku mukobwa ikindi ahangaha uzasanga uyu mukobwa akoresha uko ashoboye kose akakwaka agaserivisi niyo kaba gatoya mu by'ukuri kugira ngo abone iyo opportunity yo kugira ngo akuvugishe uzabona ati ikintu kirimo kirananira ese hari uburyo ushobora kumfashamo wanasanga nakizi ku rwego rwo hejuru ariko arakoresha tous les moyens possibles à quoi que service yatuma mu by'ukuri abona chance yo kugira ngo akuvugishe ese waba hari umukobwa waba waraguhaye iki kimenyetso aha hasi muri comment mbwira niba hari umukobwa uzi neza yuko ashobora kuba afite amarangamutima akaba yakoretse iki kimenyetso ikindi kandi ntari narangiza ibi bimenyetso ndashaka kugira ngo umbwire aho uherereye ese uri mu kihe gihugu aho hasi muri comment nakwishimira cyane kubona nibura abantu benshi cyane bambwira ibihugu bashobora kuba baherereyemo kuko biranezeza cyane kugira ngo menye abantu nganiriza muherereye mu bihe bihugu reka tujye ku kindi kimenyetso ahangaha iyo uyu mukobwa agize amahirwe ya akagukoraho sibyo uzasanga ashyushye cyane sibyo abashyushye bimwe biri ku rwego rwo hejuru sibyo ikindi ahangaha uretse gushyuha uzasanga umutima we urimo uratera ku rwego rwo hejuru guys iki ni ikimenyetso simusiga yuko uyu mukobwa agukunda cyane umutima we mu by'ukuri ushobora kubona mwicaye iruhande sibyo ukumva ya umutima uri muri ukibaza uti what
ya urwo nurukundo rubarwa sajije kabisa so icyo ni kintu kiza cyane iyo wumvishije ubwo bushuhe kareba yewe niyo wamwegera ushaka kuba wanamwiyegereza mu gatuza you know uzumva umutima we usa nkaho uri muri courses ya cyangwa se uri mu rushanwa uri kwirukanka byatari ya maraso arimo arihuta cyane kuko ashaka kugira ngo usobanukirwe birimo biragenda mu buzima bwe ikindi ahanga uzasanga uyu mukobwa kwereka yuko mu by'ukuri yishimira cyane ibintu ushobora kuba ukunda kuri ubu ngubu cyangwa se ibintu ashobora kuba azi neza yuko wishimira ahanga reka mbahe urugero rufatika hari igihe wumva uri mu rukundo uri umukobwa noneho ukabona ikintu type akunda umupira guys uzicara umenya amakipe yose umenya aho bajya kurebera iyo mipira you know kuko uwo muntu mu by'ukuri wumva umwishimiye cyane ukumva yuko ibintu byose yakunze cyangwa se areba cyangwa se bimushimisha you know wumva nawe ko ushaka kugira ngo ubikore ikintu ahangaha cya nyuma ni ikihe uzasanga uyu mukobwa sibyo guys mumbyize ukuri uzasanga uyu mukobwa akunda kwicisha ahantu azi neza yuko akunda kunyura sibyo azabura amahoro azagushakisha azamenya ati uyu musore aya masaha n'aya masaha aba ari kumwe sibyo cyangwa se uyu musore akunda gukora ibi bintu uyu munsi n'uyu nguyu umva schedule ze zirahinduka niyo bamuha na schedule yo ku kazi azagerageza we niba afite nk'amashift abiri atandukanye amenye amaking sure ati ngiye mu ntiya mu gitondo kuko nimugoroba ndajya kujya ndajya kujya gucungana nawe kuko mu by'ukuri ya urukundo ruri kumutwika byatari ya so iyo ubona yuko mukura kenshi gashoboka ya ukamukubitaho ijisho uyu munsi kuri salon de coiffure ejo ukongera ukamukubitaho ijisho mu mujyi muhagararanye ahantu you know arashakisha uburyo bushoboka bwose abe ari ahantu muza guhurira cyangwa se muza kubonanirana kugira ngo akwereke yuko akwishimira ibi rero nibyo bimenyetso umukobwa akoherereza umunsi ku wundi ashaka kugira ngo umenye yuko yakwishimiye ese wowe musore ubigenza gute iyo ubonye ibi bimenyetso byose umukobwa akweretse ubyifatamo ubwo nta kindi gisubizo rero naguhereza kiruta iki ngiki mu gihe ubonye yuko akweretse ibi bintu byose uyu ni wo mwanya wo gutera intambwe you know apana kuwestinga time yawe uvuga uti ya reka ndebe hirya no hino umukobwa yakweretse buri kintu cyose aho kiba kikagera uyu ni wa mwanya wawe nawe uvuga uti ya reka mpaguruke nanjye ndebe yuko mu by'ukuri namusanganira namufata namukobera ni ibintu byose arimo aranyereka you know bikagira icyo bigira gute nimfashaho nanjye ubonye amahirwe ukabona umuntu ugukunda ukwereka ibintu byose yamucisha iruhande aho ugufatiraho ngaho sibyo baca umugani mu kinyarwanda ngo kunda ugukunda kuko ugukunda ashobora kuba afite abandi akunda so nakweretse ibi bimenyetso byose uburyo ugomba kwitwararika ntakundi nuko nawe utera intambwe ukegera uwo mukobwa ukamwereka yuko nawe koko bikurimo sibyo kuko ntabwo yaba yakweretse ibi bimenyetso cumi na kimwe byose ngo uve aho ngaho mu by'ukuri nta kintu nawe umumariye ya nibyo bimenyetso rero nagira ngo mbabwire uyu munsi nizera yuko video yabaryoheye waba wifuza yuko nakora ibindi bimenyetso biranga umukobwa ushobora kuba ari mu rukundo cyangwa se ibindi bimenyetso bitandukanye umukobwa yerekana iyo ashaka kugira ngo umukundane aho hasi muri comment ubinyandikire kugira ngo mu by'ukuri nzabashe gukora ayandi mavideo menshi meza nkayanga naho ubutaha rero imana ibarinde aho muri hose ikaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi munyihanganire uyu munsi ndakorera videwo mu modoka uyu munsi rero guys basore cyangwa se wowe mugabo